Ngo hayi kaze muri iki cyegeranyo aho tugiye gukurikirana amateka y'umwe mu bakobwa bakurikirwa cyane hano mu Rwanda kurusha abandi kuri uyu munsi. Tumuzi ku izina rya Nyambo, akaba akurikirwa n'abarenga 260,000 ku rubuga rwe rwa YouTube n'abarenga 170,000 ku rukuta rwe rwa Instagram ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Uyu aza mu b'imbere mu bakurikirwa cyane by'umwihariko ku rutonde rw'abakorerwa rw'abakobwa bakurikirwa cyane mu Rwanda by'umwihariko abo muri sinema nyarwanda. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amateka n'ubuzima bwe ndetse n'ibyo yaciyemo kugira ngo agere ahageze kuri uyu munsi. Nge tugiye kubana nitwa Benjamin Aituriki, iyi ni Costa 17 Empire. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Nyambo Jessica Yeme, avuka mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Kirehe, akaba yaravutse ku itariki 18 z'ukwezi kwa kane mu 1999, bivuze ko afite imyaka 25 kuri uyu munsi muri 2024. Amashuri ye ya primaire yayize mu karere ka Kirehe, naho secondaire kuva mu wa mbere kugera mu mwaka wa kane ayiga mu karere ka Rusizi, aho yakoraga urugendo rw'amasaha arenga 9 mu myaka 4 yahize. Yavuye Rusizi ajya kwiga Kayonza Modern, aha yahize imyaka 2, dore ko avuga ko yamugoye bitewe n'uko yagorwaga cyane no kuvuga mu ishuri. Ati nabaga ndi imbere ndi gusobanurira abandi nkaba mbaye ikiragi nkabura icyo mvuga. Ibi ngiyo byamfataga nkataha nahitaga nkira bikagenda nkongera nkavuga neza. Yatangiye gukina filime mu mwaka 2021 nyuma y'uko COVID-19 itangiye kugenza make, ndetse avuga ko umuntu wa mbere wamubwiye yuko ashobora gukina filime ari Mutoni Asia, aho yamubonyemo impano aza no kumubwira ngo ajye gukina filime, bityo urugendo rwe rutangira gutyo. Yakinnye filime za Kiramani nka My Heart muri Zacu TV, avamo ajya mu muturanyi ahita atangira gukora ize nka The Message ica kuri YouTube ye, ndetse n'iyitwa Ibanga kuri uyu munsi iri muzikurikirwa ku rubuga rwe rwa YouTube n'abanyarwanda batandukanye. Agashya kuri Nyambo rero avuga ko ikintu cyamugoye cya mbere akigera i Kigali ari ukwambuka umuhanda, ahavuga ko byari ikibazo ku buryo yacungaga umuntu wambutse agahita amukurikira. Ikindi ngo ni amasaha ya Kigali nko gutaha saa 5 mu gihe we yaramenyereye kuryama saa moya. Si ibyo gusa kuko n'urusaku rw'imodoka zararaga zigenda zatumaga adasinzira neza, dore ko yari aturiye hafi n'umuhanda akigera i Kigali. Akandi gashya kuri Nyambo ni uko nta tatuwaje ndetse n'amaherena agira, kandi ngo ntateganya kubishyiraho mu buzima bwe. Ibi akaba ari ibintu utapfa gusanga ku mukobwa uwo ari we wese, dore ko benshi babaye abasitari cyangwa se bamenyekanye mu gihugu cy'u Rwanda usanga bashyizeho tatuwaje cyangwa se amaherena ku mibiri yabo. Avuga ko rero yose wamuha gukina yayishobora ukuyemo hakina avugira hejuru cyangwa se atongana. Ati ibyo rwose sinabishobora kuko ubusanzwe ijwi ryanjye rivugira hasi. Agataho ndakwibutsa ko niba utarakora subscribe kuri channel yacu wayikora kugira ngo uyikomeze gukurikirana ibikorwa byacu ku gihe, ndetse na video tuwushyiraho buri munsi. Ese wari uzi ko Miss Nyambo akunda kuragira ndetse no gukukira inka, kurya ibijumba, ibitoki n'ibindi biryo bya Kinyarwanda bitandukanye? Avuga ko akiri umwana atajyaga abura ku rupapuro rw'abasakuje kuko yakubitwaga cyane buri munsi inkoni z'abasakuje. Rero yakuze yumva za umukinnyi wa football biranga ajya muri handball, dore ko yabikoraga neza kuko yakinishaga imoso, ariko ngo byose byarangiye yisanze mu mwuga wa sinema nyarwanda. Uyu mukobwa ugezweho muri iki gihe yegukanye igikombe cy'umukinnyi wa filime w'umwaka Best Actress of the Year, abikesha ibikorwa amaze gukora. Aha yarahatanye n'abarimo bahavu Janet utegura filime nk'Impanga n'izindi zitandukanye, Aisha Nkindi n'abandi batandukanye. Nyambo yabwiye ibinyamakuru bitandukanye ko yishimiye kuba yegukanye iki gikombe cye cya mbere mu rugendo rwe rwa sinema. Yagize ati "Ni icya mbere ntwaye kubera ko n'ubundi ntekereza ko kuva natangira gukora nibwo batanze ibihembo by'umwaka." Yakomeje agira ati "Biranashimishije kuba batanze igihembo cy'umwaka 2022 aribwo nanjye ntangiye gukora neza filime nyarwanda." Uyu mukobwa uhurira muri filime n'abarimo Kiramani ndetse na Nsabi yarabashimiye cyane, ndetse anashimira Mugisha Emmanuel uyu uzwi nka Clapton Kibonke wamufashije cyane. Yavuze ko iki gikombe yegukanye cyamuteye imbaraga. Ati "Bantu banjye, bakunzi banjye, ngiye gukora cyane kandi ndabizeza ibikorwa byinshi byiza bizagenda bibashimisha." Ikindi wamenya kuri Nyambo nuko burya nubwo akinanywa inzoga ariko burya ntabwo azinywa mu buzima busanzwe. Agisoza amashuri ye yakoze akazi ko muri restora bakajya bamuhemba 1,000 ku munsi, aho byabaga buri munsi ukwezi kwajya gushira akabura na 5. Yavuze ko rero ibyo afite uyu munsi naho ageze atabitesha agaciro bitewe n'ibyo byamusabye kugira ngo ahagere. Mu buzima bwe bw'urukundo yavuze ukuntu umusore bakundanaga yamusanze arimo kumuca inyuma bikamubabaza ku buryo bukomeye. Uyu mukobwa Nyambo avuga ko yaguye ku mukunzi wari hejuru y'undi mukobwa, ndetse uwo mukobwa akaba yari inshuti magara ya Nyambo.
Ubwo Nyambo yari agiye gutekera umukunzi we wari wamubeshye ko agiye mu kazi, yageze mu rugo rw'umukunzi we yinjiye mu cyumba asanga umusore icyunzwe ari cyose ari hejuru y'umukobwa mugenzi we. Ati "Uwo mukobwa wari uryamanye n'umukunzi wanjye yari asanzwe abizi neza ko nkundana n'uwo musore, ndetse nge n'uwo musore twari twarashatse amazina tuzita abana tuzabyara, ku buryo imwe na rimwe twanacikwaga ukumva ngize nti papa kanaka." Aha rero Nyambo we yahise abareka ntiyagira icyo akora, arangije aragenda araborosa, hanyuma ahita ababwira ati "Iyi shusho muzarinde muyisazana, na umwe ari umugore wundi, undi ari umugabo wundi." Nyuma Nyambo rero yaje gusaba imbabazi n'uwo musore ngo basubirane banapanga ubukwe nk'uko babyifuzaga, aramubabarira ariko ntibakomezanya inzira y'urukundo. Kuri uyu munsi rero avugwa mu rukundo n'umubyinnyi uzwi nka Titi Brown, gusa aba bombi bakaba babihakana bitwaje ko ari ababesto cyangwa se inshuti magara. Ibi bikaba byaranakuruye imvugo yezu uyu munsi y'ububesto. Reka duhinira ahangaha ku mateka n'ubuzima byaranze ikimenya bose kuri uyu munsi Miss Nyambo. Njye wumvaga nitwa Benjamin Aituriki, iyi ni Costa 17 Empire.